Ariko mubanze mugire gute, mubanze murangize hano hejuru. Mubanze murangize hano. Sibyo? Mubanze muharangize muhafunge. Hanyuma muhite mufungurira hasi. Uretse kuhafunga. Tubanze dufunga. Iryo saro turi gutwika. Yakimenyereye. Bitangira ari bishyashya. Yambaye asiyeri. Abashyitsi isaha. Hari urwo rufunguzo rwonyine rumwe. Hari urufunguzo rumwe. Urufunguzo rumwe. Kandi ubwo ari isafuriya wayipfundikira vuba vuba. Yego, ko wese turarya. Kera nkunga rwose. Turabura kujya kurya. Riri umeze bite nka buriya? Ziraza gishya ahubwo. Ahubwo se gute twabize? Abantu baturutse i Kigali. Umurwa mukuru. Wasanga imodoka y'abafite Abanyakigali turabatinya. Abanyakigali bashyizemo. Mu kanya ngo bari barenze i Nyanza, urumva ko nyine bari hafi. Izindi ziri Wasanga hano. akagaruka. Izindi murazifite. Ariko tugenderere. Nkatwe se? Ni saa 2, ni saa 2. Iyaha yagiye. Ako Jiribe. None ntabwo Bimeze bite? mwateguje kare. Ntabwo ngo mwaba mutiteguye pe. Tunoze tujya tumesa. Iyo hano. Mbasha bro, mbona moto iri gushyiramo sinzumva. Mugire vuba. Buri buro yose aba yavuye. Ahantu mugifite buro muzizane. Buri wese abaza yavuye. Umva abantu mufite buro mwazize. Iyi ngiyi niyo mfunguye. Hari umuntu ugiye gutana borora. Barakina se. Ehe. Mwisake mwazishyizemo. Mu kanya twari twazifunze zose, tuhiyengura turebe ko. Iyo yo hasi. Iyi ngiyi niyo mfunguye hanze. Nta yari iri. Mana abantu muzifite se mwazize. Dore n'uturondere mwazize. Umva mudufashe mwajya mukutana. Ahubwo bagire umuntu ufite iburo bagomba buri wese. Naza ishyireho nayo. Arazifite nk'enye. Murakira n'irondere. Akira mwana. Kanisine arazifite zose. Irondere njye mba nyifite ariko. Ijya muri yoroheje si yaho. Urufunguzo runshyira muri turbo. Numvise ko bazita ntabwo ari ivarisi. Ntabwo varize varize. Ni mare.